Ariko se shefu, ushobora kunkorera ibintu nk'ibyo ngibyo? Akira n'igikapu cyawe. Ishyura wigendere. Ariko ntabwo twavuganye wowe tukavugana ngo uranyambutsa umupaka ugeze iwacu? Yego. Ndabyumva, nabikubwiye, ariko njye ntabwo najya mu izi nyamaswa ageze mu humuro. Reka, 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 reka. Twebwe turi inyamaswa? Ahubwo n'inyamaswa ndazicuse mwebwe n'uburyo n'ibintu mwadukoreye mwemwe Seruganda mwebwe. Twabagize gute? Ay, none se ushatse kugira malayika ngo tuvuge ko ibintu mvuge ntabwo ubizi se? Ibintu mwadukoreye, mwaraze wacu ikibuga cyararuse, mukatwica, mukakora ibintu byose, mukatusiga mu matongo, mwebwe kabaho mu buzima bubi kuba ntari kumwe na anti wanjye. Umva wa musore, ibyo bintu uvuga birumvikana, ayo mateka arababaje, ariko nanone ntabwo ugomba kudufata twese ngo tugereke ibintu byabo. Uzi aho nakubwiye ngo Cousine, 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 sorry kabisa. Bana yanjye, ibi ni biki? Ibi ni biki mbona? Ariko mana, Yo, tati. Mwana wanjye, ubwira neza, ni wewe? Nawe ni wowe, tati. Mbese bite? Musobanurire ibi bintu rwose, sobanurire ibi bintu. Uyu ni wa mwana wanjye wasanga narondeye nabuze. Tati, ko wasize? Kuki wasize? Oya, Wabagaye. Nagusize, narakurondeye ndakubura, nibaza ngo warapfuye. Urumva, uyu ni mubyara wanje wa kure yabimuhumura, namone bijya birunga byarutse byarabakoze iki. Urumva acaza iwacu aja kuraba ingene tumerewe, urumva aca arampitana, tuca duhura i Rusange. Ubu ni rero niyo mba mbi Rusange, niyo nubatse. Ubu narinje kumuramutsa. Uzi ko usanze ahubwo uyu muhungu turi gupfa ayo mateka y'ibyabaye? Njye nari nzi ko abanyamuhumuro barakwishimiye. Kugira ngo umuntu asobanukirwe n'amateka y'ibyabaye muri aka karere, birasaba ko aba yiteguye kumva impande zose. Nukuri, nukuri pe. Ubu ngubu mbonye toto, ubu mbonye ne toto, narabuze toto. Urisa bugira umwitwarire.